Radio televiziyo ishakwe ijwi rya Rwanda Freedom Movement ivugira Washington DC turi kuwa gatanu tariki ya 20 2021 tukaba tugiye kubagezaho ikiganiro twahaye inyito impagarike y'u Rwanda umwaka 2021 igice cya karindwi. Muri kino gice cya karindwi turagira tuti Kagame ni muntu ki. Nibutse yuko impagarike y'u Rwanda mwaka 2021 ari manifesti yo gutabara abenegihugu, kubunga, kubomora, guharanira uburumbuke no kubaka u Rwanda rwihagazeho mu ruhando rw'igihugu mpuzabihugu bya Afurika y'Iburasirazuba. Muri kino kiganiro nk'uko akenshi bisanzwe muri kumwe nanjye Joseph Ngarambe hamwe na bagenzi banjye aribo Dr. Théogène Rudasingwa na Bwana Sixbert Musangamfura. Nagira ngo mbere yo kwibutsa uko ibiganiro twagiye tubibagezaho ibiganiro impagarike y'u Rwanda uko twagiye tubagezaho nagira ngo mbere yo kubibutsa uko twagiye tubagezaho rero nsabe bagenzi banjye Dr. Théogène Rudasingwa na Bwana Sixbert Musangamfura kubanza kubasuhuza noneho tugatangira. Urakoze Yosefu mbanze nawe ngusuhuze. Uraho. Mukomere nsuhuze na mugenzi wacu. Wifashe gute aho ngaho muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika aho muri mu mutsindwa urugamba mukiruka nk'uko byabaye muri Vietnam. Turabifata nk'uko bije ariko ni ibihe bitoroshye na gato. Ngira ngo nizere ko mu minsi iri imbere tuzagira igihe cyo kuganira ku masomo twebwe nk'Abanyarwanda nk'Abanyafurika tuvana muri ibi tubona nyine muri Afghanistan. Ariko mbese mboneho n'umwanya no gusuhuza Abanyarwanda n'Abanyarwandakazi bakurikirana ibiganiro byacu kandi nasuhuza mugenzi wacu Sixbert. Ndabasuhuje nanjye Dr. Théogène Rudasingwa na Bwana Joseph Ngarambe. Mukomere kandi ndashima ko twateguranye ikintu kiganiro nyine tukaba tugiye kuganira. Ndanasuhuza abaduteze amatwi bose n'abazatwumva mu minsi iri imbere. Ndeka rero ndabashimiye nanjye kandi nshuhuje inshuti za Radio Televiziyo ishakwe ziro zitwumva. Reka none dutangire kino kiganiro impagarike y'u Rwanda umwaka 2021 mu gice cya karindwi. Kagame ni muntu ki nibyo turi burebe mu kanya, ariko mbere na mbere reka mbibutse uko ibyo twagiye tubagezaho muri ino manifesti yo gutabara abenegihugu nyine nk'uko twabibabwiye. Twatangiye mu iriburiro ry'iyo nyandiko tubabwira nyine uko u Rwanda rwifashe, tukomeza tubabwira tugaruka ku ncamake y'amateka y'u Rwanda kuva kuri coup d'etat yo ku Rucunshu mu mwaka w'1896 kugeza magingo ya ngaya. Tubasesengurira akagozi kagenda karandaranda uko ingoma zagiye zisimburana. Mu gukurikizaho impagarike y'u Rwanda mu mwaka w'2021 twababwiye uko byari byifashe uko nako bikomeje kwifata ku ngoma ya FPRDMI, uko abatutsi abahutu n'abatwa bamerewe. Twarebye rero uko bamerewe turabisesengura tugeza no ku mwanzuro. Twakurikijeho kuganira ku bukungu bw'abaringa runyunyusi aho ngaho yari impagarike y'u Rwanda igice cya gatanu. Ubukungu bunyine barenga bwa runyunyusi twababwiye rwose ukuntu buteye n'ukuntu atari umushinga nyine w'iterambere rirambye. Twakomeje ubushize rwose ejo bundi hashize icyumweru tubagezaho ibyo twise mu mpagarike y'u Rwanda igice cya gatandatu, ibyo twise secret police iganje mu Rwanda rwa Kagame. Twibaza tutese iyo secret police ni iki, twayasobanuriye ku buryo ndetse benshi mu butumwa tugenda tubona bavuga bati rwose mukunze kujya ibintu imuzimu kabisesengura pe. Twarangije icyo gice tuvuga tuti Paul Kagame niwe DMI, kuko iyo secret police twaravuze tuti
ubundi benshi bayakunze kwita DMI. Turangiza tuvuga tuti Paul Kagame ni DMI, dushyiraho nyine rwose egal. Paul Kagame egal DMI. Paul Kagame ni DMI. Uno munsi rero nkuko natangiye mbibabwira tugiye kubagezaho igice cya karindwi aho tugiye kubora wa wundi Paul Kagame akaba ari nawe DMI ni muntu ki. Paul Kagame rero ni muntu ki mpere ku tweze two nkuko muza kubibona harawo twagiye duhurira nawe ko turi batatu ariko nta muntu wahuye nawe nka Dr. Théogène Rudasingwa. Nagira ngo rero n'abatindiye ni byo mutegereje tuwe nawe dutangiraho Kagame ni muntu ki muvandimwe Théogène. Murakoze cyane Joseph. Mu kwibaza ngo Kagame ni muntu ki impamvu ibidutera nuko ahanini ngira ngo murabizi yari wowe Joseph na Sixpel murabizi ko abantu bakunze ndetse no ku tunenga bavuga batari ko kuki muhora muvuga ngo Kagame ngo hari igihe usoma inyandiko zacu ibiganiro byacu kumvamo Kagame impamvu ni iyi twagiye twisobanura ariko hari benshi bakunze kubyibaza batyo nanone natwe ku bwacu umuntu akaba yibaza atari ko nk'ibyo bintu byose byo twavuze uretse ibyo ku rucuncu n'ingoma za gikorone na Kayibanda na Habyarimana intambara zo twanyuzemo ubuhunzi bwo twanyuzemo intambara yo muri 1990 genocide ari yahitanye abatutsi ari yahitanye abahutu none ukibaza uti impamvu muri ibyo bintu kuva muri 1990 intambara ya FPR intambara y'inkotanyi yaduka ukibaza uti impamvu umuntu umwe rukumbi rutoki ashobora kuba ari we uhinduka inkingi uhinduka ikigirwamana uhinduka DMI agahinduka leta agahinduka igihugu kuko mu mvugo ya Kagame uzamwumve niyavuga u Rwanda ntabwo ashyiraho umurongo utandukanya wenda hari naho byakomotse mu Bafaransa ngira ngo ariko ndibuka umwe mu ba Simon Ntuza ni wa mudiktateri ukaze cyane wacu na Napoleon. Yes leta Simon yego ibyo bintu rero niko impamvu kibaza ati se Kagame rure ni muntu ki. Now muri iki kiganiro twebwe twibanda kuri uko imiterere ya Kagame imitekerereze ye imikorere ya Kagame ibangamira umunyarwanda ibangamira u Rwanda ibangamira akarere dutuyemo ibangamira Afrika nibyo twibandaho cyane burabizi Joseph na Sixpel ko twakomeje kwirinda ibintu tujya tubyumva bimwe ku maradiyo hariho ibintu mbese wumva abanyarwanda bageze ahantu habi cyane ku buryo bemera n'ibintu ukabiberwa umunyarwanda wabyemera uko ateye nk'ibyo kuvuga ko Kagame yapfuye bigashitura abantu 100,000 bakanezerwa bishira nka theatre cyangwa se bakavuga ibintu ikambere kwa Kagame batanazi hari byinshi nkanjye hari byinshi byo bya Kagame niwe ikambere kuko iyo ukorana n'umuntu hafi nk'ukuntu nagiye nkorana nawe hari byinshi byuze ariko ntabwo mfite karakta yanjye uko nteye bimbuza kuba najya ku karubanda ngo ntangire mvuge ngo ibyo nabonye ikambere ngo kwa Kagame ibyo ntabwo ari byo byatuzindiwe kandi ntabwo ari wo muco w'uyu muryango tubamo kuko dushaka gutanga urugero muri politiki mu by'ukuri y'abantu bakuriye gutandukanya iby'iwacu ikambere biba mu mago yacu hamwe nibibaho iyo umuntu yiyemeje kujya muri urwo rubuga public muri public service turibanda rero kuri iyo nanjye mu by'ukuri ntabwo Kagame twamenyanye ndibuka mbona Kagame nk'umuntu twinta tubonana nyango byaro igihe niba nibuka neza agomba kuba ari nko muri 1990 mbere y'intambara ho gato
mu byo gusaba kwa Gahima agiye gushaka agiye kubukwe no bwa mbere ngira ngo nabonanye na Kagame nubwo tutigeze tuvugana hanyuma twongera guhurira ku rugamba nta handi rero jyewe nari nzi Kagame ariko kuva urugamba rutangiye kuvigiye kuri jyewe kubindeba ampamagara nari ndi muri unit ya Dodo ampamagara ampa misiyo yo kujyana na Majyambere mu Bubiligi Majyambere yatubwiye ko afite rwose ngo abahutu benshi bamuri inyuma ko Majyambere Silas Majyambere Silas niko nziranye rero wowe mucuruzi ukomeye cyane ukomoka ibuhanda buriya bwa Nyanza hariya mu Adventiste niyo mucuruzi kugiye cyabyara Imana mu byukuri bavuga ko akomeye nyuma haje bakavuga ariko mbere hari Majyambere Dore twajyanye renda ariko icyo tumwibukiraho Majyambere nuko yaje adusanga hariya nyine mu rugano tumerewe nabi cyane inzara yaratwishe imbeho yaratwishe inzara yaratwishe dufite abana benshi bakomeretse abandi barwaye za macinya abandi barwaye aho ngaho aratubwira ngo azadushakira ikivera ngo gitwikira urugano rwose ikivera ni iki shitting niko twahita okay ni igihema ihema yego ngo gitwikira urugano rwose kugira ngo utazongera kuko mu rugano hahoraga imvura ihoribwa imbeho n'imbeho hakonje ikindi cyo mwibukiraho nibabaje ijyo cyo sinacyumvise ariko abana bavuga ngo Majyambere yatubwiye ko azazana icyuma gikora imigati tekereza n'abantu bishwe n'inzara babuze n'ibigori by'imvungure ukabwira ngo noneho uzazana icyuma kibakorera imigati ngo misiyo ya mbere mva muri Afurika njye Burayi mva no muri urwo rugano twarimo najyanye na Majyambere kuri misiyo ni Kagame wari untumye wampamagaye ambwira nyine ko njyane na Majyambere ariko impamvu mvuze anecdote ko ngako nuko icyo gihe yanyintroduce ku muryango we nabanaga na mushiki we n'umugabo we nyakwigendera Gakwaya Dr. Gakwaya na mushiki we nyine mushiki wa Kagame n'icyo gihe madame Kagame umwana wabo wa mbere nibwo yari yaravutse urumva ko mu byukuri introduction yanjye mbese kumenyana na Kagame ni intambara urugamba kandi mu bantu nabayemo ba mbere mvuye ku rugamba no muryango we kandi umuryango wangiriye neza impamvu mva mvuze ikintu nk'icyo ngicyo no kugira ngo nabantu bakurikirana ibiganiro ntibaje batekereza ngo ibintu byo tuba tuvuga abantu baba bivuga ngo kubera politike ko wanganye na Kagame bisa nkaho mbese nta nubundi mwari muziranye ko ntaho muhuriye kuko icyo ngicyo ni ikintu gikomeye mu mateka y'abantu ibyakurikiyeho rero nuko nagize uruhare nyine mu byo sinabisubiramo sibyo byatuzindiye kuvuga ibyo nakoze ariko muri icyo gihe cyose kugeza igihe nabereye Dr. Gakwaya niba nibuka neza ari mu Bubiligi niba sinzi ne wawe yes yari mu Bubiligi yes yabaga mu Bubiligi Dr. Gakwaya uwo muramu wa Kagame yes absolutely yes mu Bubiligi yego niho mwajyanye na Majyambere oya jewe ntawe twabagina yagiye nagiye kuba Majyambere we yari umucuruzi yari afite amafaranga yabaga mu mahoteli ariko jyewe nagiye kuba kwa Dr. Okay mwarajyanye wowe ujya kuba kwa Dr. Gakwaya muramu wa Kagame Majyambere ajya muri hoteli yes nuko tukajya duhura mu bintu by'akazi twamaze ngira ngo ni ukwezi kose ngira ngo ikintu cyaze kuntangaza nuko uretse kwicyo birimo kuntesha ntaze kwibagirwa ibyanzinduye ariko nuko Majyambere ikintu cyo yabaga atekereza umunsi ku wundi ni ubucuruzi hanyuma ubwo tujya kurangiza misiyo mbese abahutu yatusezeranyije ntabwo nigeze mbona yatwintroduce inzengira ngo ku bantu babiri ntabwo nigeze mbona ariko wabonaga yirirwa
yirukanga arimo muri zo za feribe abarimo kwishyuza akantu kamwe nibuka ka anecdote gashekeje nuko twagiye kureba hadye muri aba bantu babaye abami prime minister ba Congo nibagiye izina rye ni Bemba wende mwagiye kureba Bemba yes yari barakoranaga cyane Bemba Saulon twagiye rero mu biryo aho ngaho ari kunyibutse tuze kugira discipline tugaruke ku kiganiro kuko hari byinshi byo kuvuga yego anjana mu biro bya Bemba majyambere yari umuntu uzi kuvuga ko nyine ari umuntu ukomeye cyane abwira Bemba muri introduction of God turamutsa Bemba se wuriya muhungu nyine nawe wagiye Bemba Saurone yego yes aram anintroduce ato yitwa Théogène ati ni general ati kandi urumva agukaradirikaza ati kandi ni escort wanje uwo ni majyambere yes general Théogène escort wa majyambere ariko ubwo dusubire ku kiganiro cyo nari ntangireho nicyo ngicyo so mu bihe byo nakoranye na Kagame igihe kirekire urumva kuva muri mirongo urwenda na rimwe kugeza igihe mbiriye mu Rwanda muri 2005 Kagame afite mu maso henshi ariko navuga cyane cyane habiri ahambere nuko mu by'ukuri Kagame yagize uruhare rukomeye cyane kugira ngo FPR itsinde iriya ntambara yo muri 90 yarangiye nyine muri 94 uruhare nuko yaje nyine igisirikare cyacu twaratawanyitse twaratsinzwe mu by'ukuri kubera ko Kagame azwiho nubwo atari azwiho ibintu byo kuba umukamanda warwanye uzi ntambara kuko yabaye cyane cyane mu bintu by'ubutasi muri Uganda muri Dema ya Uganda aho ngaho za Ruwero ariko yagize uruhare mu kubera ko abantu bamutinyaga kandi nta kindi bamutinyiraga nuko icyo abantu bari bamuziho muri Dema ya Uganda no muri zo ntambara za Ruwero kugeza icyo gihe nuko bari bazi ko ari umuntu mbese bamwitaga Pilato cyangwa mwarabyumvise ntabwo ari inkuru mbarirano mwarabyumvise ko yitwaga Pilato nta kindi nuko yaranzweho cyane cyane n'ibyo bintu byo kwica muri Ruwero naho igisirikare cya Museveni cyafata igihugu muri Uganda uko mbese iryo terabwoba cyane cyane icyo kintu cyo kuvuga ko abantu kuko kimwe mu bintu byari byaranze urugamba rwacu rw'inkotanyi tugitera aho Fred apfiriye na bayingana agapfa na Munyenyezi agapfa na ba officers benshi bagapfa kimwe mu bintu byatumye ibyo byose bibaho ni ikintu cya indiscipline cyari wabonaga cyari gihanze cyane muri icyo gisirikare ngira ngo nge na Musoni twigeze kubikoraho ikiganiro tutarahura na ba Six Bed cyagiye dutandukanya na RNC tuvuga mbese amateka ya DMI nuko icyo gisirikare cyakunzwe kurangwa n'ibyo bintu by'ubwicanyi bari indiscipline ubundi igisirikare bari indiscipline bari abanyakavuyo yes ibyo bintu rero Kagame kuko yaje akaza kandi Uganda ari Museveni icyo gihe kuko nta wundi babonaga bashaka kuinvestisamo bagategeka ko Kagame yari ukuriye gutegeka RPF icyo gisirikare cyane cyane akabazwa ibyo bintu byo kwica kandi akaba yaratangiye kuva kuri icyo gihe yubaka DMI abifashujemo na Kayumba na General Kayumba ibyo bintu kuko azwi ibyo kwica no gukoresha DMI nuko yashyigikiwe n'igihugu mbese cyabishyigikiye FPR ibyo byaramufashije cyane kuzana discipline muri RPF no mu ngabo za FPR ingabo z'inkotanyi ariko buhoro buhoro ari byo byazanye ko noneho DMI isa nkaho ari itegeka igisirikare amaherezo yaje no gusenya na FPR uko tizi ubumwe noneho ukibaza uti
ibyo bintu byose byo twavuze kugeza kuri aya magingo ari ibintu byo kuvuga uko abatutsi bamerewe uko abahutu bamerewe uko abanyarwanda bense uko kunguru nyunyusi ubukire bwo yi you know ubukire bwafite kuri iki gihe ukibaza uti ni a secret police mu biganda bishize ukibaza uti impamvu ni iyi cyane cyane ukibaza impamvu bishingiye ku bintu by'ubona uti ku ruhande rumwe mu maso hamwe ku Kagame akunze kwereka abanyarwanda yewe n'abamuzi kuko Kagame ni umuntu ukubeshya yumumirije akabeshya uhari kandi azi yuko n'ibintu mubiziranyeho ko agomba kubabeshya ariko akabivuga yumumirije ku buryo ariko cyane cyane rero ku banyamahanga babikaba agoma munwa ibyo avuga ku Rwanda rumeze uko abanyarwanda bameze uko avuga ko abanyarwanda rwateye imbere agasa nkaho abivuga abyemera kandi mu byukuri azi ko ari ikinyoma hari igice kimwe rero cyo Kagame iyo wakoranye nawe umubonaho cyo kuba ari umuntu mbese uri efficient efficient mu kinyarwanda no kuvuga ngo umuntu mbese ibyo yifuje gukora ahanini akora ibishoboka byose akabigeraho ari efficient kuko niba avuze ati ndashaka ko uyu muhanda uburangiye ejo bundi no kuvuga ngo akora gisirikare ibyo ashaka byose uwo muhanda ukabayo niba avuze ati ndifuza ko 6 bere ejo bundi muzaba mwamwishe no kuvuga ko ibyo afite byose nabantu afite nibyo yakoresha byose abishyiraho umurava bikorana n'umurava ejeje ubundi bakazamuzana mu mutwe wa 6 bay yavuga ati trifuza ko mukora business ya Rwanda Airlines kandi tukabona indege yaguza yakwica abantu akayo mafa ariko ejeje ubundi bakabona nyine izo ndege zirabaye yakwifuza ati drone ndifuza drone zikaba ziraje kimwe mu bintu byo abanyamahanga cyane cyane bakunze kuvuga ku Rwanda cyane cyane muri iyi miriye y'abantu abaterankunga batwita abaterankunga nubwo ayo magambo mu byukuri n'ibi bibera za Afghanistan ni isomo rikomeye cyane sinzi impamvu dukomeza mu kinyarwanda twuvuga abo bantu ngo tubita abaterankunga ariko urumva ikintu kivuga kuri Kagame cyane cyane ni icyo kintu cyo kuvuga ngo ibyo agomba gukora ngo yugeranyije n'ibindi bihugu ngo uva mu Rwanda wajya muri Congo ukavusa nkaho uvuye mu ijuru ugiye mu rutazima ujyayo ukabona imihanda ikubuye ujyayo ukabona ngo ibintu bigenda niko abantu baba bavuga murabize ibyo byose rero ni ibyerekana iyo aspect ya Kagame ariko n'uwakoranye nawe hafi umubonaho icyo kintu cyo kuba efficient cyafashije cyane umuntu yakita ngo kimu kinyarwanda simbiza ariko ni nk'uruganda mbese uruganda ruri efficient ni uruganda rukorera ku gihe nubwo rwaba rikoresha bikeya ariko rugakorera ku gihe ibyo rugomba gukora rukabigaragaza bene urwo ruganda ni time ngira ngo bakoresha cyane cyane rukoresha neza ubushobozi rufite ari cyo kintu yerekana icyo kintu cyo kuba efficient kandi noneho no mu by'intambara urebe kuva FPR yatera muri 90 kugeza kuri aya magingo u Rwanda rwabaye mu ntambara rwatsinze Habyarimana n'agatsiko ajya muri Congo avanaho Mobutu ashyiraho Kabila aramwica yagize uruhare mu nubwo tagenze nk'ukuntu yabyifuzaga ariko ibyakurikiyeho byakomeje birurongotana kugeza kuri aya magingo urebe nk'ibyo bajya bavuga nyine uko ingabo ze birata ko ingabo ze zarwanye n'iza Museveni Kisangani zigatsindiza iza Museveni nguwo muri za Sudan
nguwo muri za Central Africa nguwo muri Mozambique icyo kintu cyo kuvuga ko igisirikare cye kiri efficient ari kimwe mu ngabo mu karere ziri efficient kugeza naho izo ngabo azihindura abacancuro bo kujya gukorera total y'abafaransa ariko biva kuri yo perception yo kuvuga yuko Kagame ni umujenerali uri efficient yashaka kugera ku kintu agishyiraho uburyo bwose kandi akenshi akagigera atanabaze ikiguzi yego icyo ubundi wakibaje no kuvuga ngo kuko uruganda rushobora kuba koko rukora za matera imifariso rushobora kuba rukora imodoka ariko hari amagambo twigeze gukoresha Joseph urabyivuga amagambo nayo abiri ngo creative destruction uriya mu economist wo mu Austria witwa Joseph Schumpeter creative destruction ukuvuga ngo ubundi yo hari competition irushanwa hariho ama business za affairs zigatsindwa zikagusha amazuru ariko akavuka izindi yego kwa Kagame rero we iyo business yo twita FPR inkotanyi cyangwa se igisirikare cyangwa se Rwanda ntabwo ajya bara ikiguzi icyo washoyemo kuko ubundi mu kureba ko wakoze urwunguko ureba ibyo washoyemo ukareba ibyo wungutsemo yego ibyo nibyo ntabwo rero ajya areba muri uko kuba efficient ntabwo ajya areba ibyo washoyemo kuko yaba warebaga ibyo washoyemo akabaye ubara ubuzima bw'abantu bumaze gutakara kuva FPR iteye Rwanda muri 90 kugeza kuri aya magingo icyo kintu cya efficient ni kimwe nagira ngo mvuge icyakabiri mu byukora abareba umusaruro areba umusaruro ariko umusaruro icyo cyakugiraho ariko umusaruro ntabwo wita urwunguko kuko mu musaruro ubundi ugomba gukuramo ibyo washoyemo yego ni kiba cyeze kibonetse ariko murengera ku mwa kigereho icyo ni kimwe rero nagira uvuge ushyize nko mu magara y'abantu avuga ati ngiye gufata kariya gasozi ubundi arushaho kubara ati ubundi agasozi nka kariya gafatwa n'aba ahapfuye abantu 10 ariko nta bireba abapfu kubagana kose niba ashaka ugasozi aragafata niba ashaka apfe 1000 mu gihe wenda undi ashobora gutekereza wenda akakomeza akanatinda hagapfa 10 gusa uravuga ati ndagafata nagafuye byanze bikunze byanze bikunze yego icyakabiri ndagira ngo buryo ni ikintu cy'umujinya kuko Kagame afite umujinya udasanzwe mu gihe nakoranye na Kagame ngira ngo nijye kuva muri 1991 kugeza 2004 cyane cyane kuko niho twakoranye hafi igice kinini mu gihe cy'intambara ndi mu bintu bya diplomasi na Mazimpaka na Bihozagara then ndi munyamanga mukuru wa FPR nda ambasaderi hano muri Amerika hanyuma nkajya gukorera ibiro bye mu Rwanda nta muntu untangaza rimwe na rimwe n'ubu mbyibazaho cyane cyane nakomeje kwibaza tunagikora nkibaza uyu mushiha n'umujinya Kagame uturuka kuki bishoboka bite ko umuntu ashobora kuba arakaye afite umujinya buri munsi ahekenyamenyo buri munsi afite umushiha ugera ku kotagadi ku rurembo muri president ukabona abantu bariruka ukagera mu biro by'ukabona abantu bafite ubwoba ba ministry w'intebe ukabona bamufitiye ubwoba ngirango ibyo ngibyo wenda six bearers kunyunganiraho gatoya aba general ukabona bafite ubwoba umuntu ukubita aba generali be aziko atarusha imbaraga ubundi uko Kagame yangana mu byukuri abamurusha imbaraga physique ngirango ni bo benshi kurusha abaruta abarusha imbaraga ukibaza utuye umujinya Kagame awuterwa n'iki
kuko ntabwo ubundi hariho ibintu wavuga twese abanyarwanda nk'ukuntu iyi nkuru y'u Rwanda twateruye muri iyi nyandiko yacu nibyo twakomeje kuvuga bivuga ko hafi ubunya mu Rwanda wese yakomeretse ko twese dufite trauma u Rwanda rufite trauma naho twahereye kuri rucuncu ari abatsinzwe bakagira trauma abatsinze uyu munsi ejo nabo bakagira trauma kuko ibyo wacu ni gatebe gatoki kugeza kuri aya magingo ariko ntabwo abanyarwanda bose nubwo dufite trauma ntabwo bose batenga akagana ntabwo bose bivuze ngo bafite umujinya ntabwo bose bavuga ngo bagomba gukubita n'abagabo bakuze bafite namago yabo bafite abagore bafite abana ntabwo bavuga ngo abantu mu Rwanda bose bahora bakubita urutoki kurunda ati kanaka uwamwica cyangwa se nzamwica akanamwica nyine nk'ukuntu iyo nkuru ikomeze kuba nk'ukuntu bimeze ukibaza uti impamvu ni iyi kuko niba abantu bose mu Rwanda twaciye muri trauma ntabwo bivuze ko abantu bose bafite bene uwo mujinya wo kwihorera wo kwica wo kufunga wo kutorota abantu bakajya kugoma mahanga uhora buri gihe kimwe mu bintu byo ubona Kagame yishimira akanamwenyura niyo hari inkuru mbi y'uwo yahitanye uwo yahitanye kuko umubona yarimo kubisobanura arimo no kubigestifia avuga nubundi ko ariko byari nk'iyo nkuru ya Habyarimana ari byo twese tuzi ariko hari nibyo yigeze kwivugira ku magambo avuga ngo I don't give a damn who cares ngo ntabwo yarindaga ntabwo yari umucunzi w'umutekano wa Habyarimana yari kuri BBC yari kuri BBC yari cyo kwishimira nk'ikintu ahitanye nange hari icyo nabonye ndaza kukivuga ko icyo kintu cy'umujinya cy'umushiha ubona ukibaza uti gituruka he cyavutse cyatangiye gite kubera ko ibyo tuba tuvuga n'intambara yabayemo muri Uganda n'ibyaha twese twakuriyemo twabayemo n'impfu twabonye mu miryango yacu kubera nyine iyo nkuru y'u Rwanda iyo twese tuziranyeho ntabwo abanyarwanda bose bameze nka Kagame ntabwo bafite umujinya umeze nk'uwa Kagame sinjya nibaza niba na Habyarimana ku giti cye yari afite umujinya ungana nk'uwo simuzi jyewe Habyarimana namurwanyije ako sinayimuzi ku giti cye Kagame ndwanya ibikorwa bye bibi ariko wenda namuzi ku giti cye sinzi ko Kayibanda ariko yari ateye sinzi ko naba abami hariho mu byo tusoma mu bitabo abantu bajya bavuga ngo Kagame ngo afite cyane cyane abo batutsi iyo barimo kumushonyagiza barimo kumusingiza nyine mu biganiro privé bavuga ngo bamugereranya nka Barwabugiri ndetse n'abantu bandika amateka y'u Rwanda cyane cyane abazungu bakavuga ko Rwabugiri mbese yari umwami mbese ukoresha iterabwoba mu batutsi icyo ngicyo ngira ngo mu by'ukuri agihwanyije na Kagame ngo ariko ngo ari benevolent ni ukuvuga ko mbese yagiraga neza abahutu nyamwinshi ariko nta rundi rukundo kubera ko n'ubundi ikonomi y'u Rwanda uko yari iteye icyo gihe n'ukuntu iteye muri iki gihe igendera kuri nyamwinshi yagendera ku bahutu bakavuga rero ngo yari afite ako kantu ka benevolence imbabazi sinzi ko n'umuntu yakita imbabazi ngo cyane cyane ko yumvaga akababaro kabo sinzi ko impuhwe ariko sinzi ko ariko bimeze kuko undi mwicanyi si umunyampuhwe cyane birumvikana ariko arafite nabuza ko nange ijambo nyaryo ubu urishaka ariko ikindi bakavuga ngo Rwabugiri rero nawe ngo yahoraga abatutsi yabahozaga mu ntambara ngo igisirikare cye izo ntore zihazihozaga mu ntambara urabona ko iryo somo sinzi ko Kagame yaryigiye kuri Rwabugiri kuko amateka Kagame ntabwo ahitaho ntabwo ndaza no kugira icyo nkivuga kuko ni umuntu mu buryo intellectuel Kagame n'umunebwe cyane ntashobora ntasoma no gusoma diskuru wa mwandikiye ntabwo yandika afite icyo kintu cyo kuba
cyo kugira ubunebwe cyane intellectually sinzi ko yabyize muri ayo mateka cyangwa se ngo abaze abantu uko urwabugire uko yari ameze ngo ariko afite icyo kintu cyo kumva ko ariko bashobora kubora imubwiye mu magambo erega rwabugiri ni umugabo wa nyirasenge wa hafi ya kanzugira ni hafi ariya ni mu kinyejana cya 19 kirangira kandi kanjuge niwe wakomeje gutegeka kanjugira yahunganye rero na n'umuhungu we Musinga awuturumye mu myaka y'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itatu kanjugira asize ku butegetsi abo ba basekuru ba Kagame niba yarababonye akaganira nabo urumva ko mu byerekeye amagambo ndaguhakaniye kuko ibyo Kagame akora ubu ngubu kuko abibonamo inyungu njyango ni indi karakter tuza kuvuga kuko ni umuntu ukunda ifaranga cyane ndaza no gutangura tu anecdote uko yanajeraga muri za misiyo z'aba ba ministri kugeza no kuri bakuri inteko ba minisitiri w'intebe uko namuteguriraga idosiye ariko byo gutuma nteshuka ku murongo nagerageza gusobanura yego guhoza abasirikare bo ingabo z'u Rwanda kugeza naho azicuruza nuko bibonamo inyungu suko abishyira mu mutwe ngo atekereze ngo arebe ngo yige hirya no hino ngo arebe uko abana Napoleon bateye intambara bateje intambara bagafata Burayi hafi bwose ariko bakazatsindwa ngo arebe ati Abanyamerika bamaze hafi imyaka ingahe muri Vietnam 10 ingahe muri Vietnam bahavana imbwa yiruka bamaze imyaka 20 muri Afghanistan ibyo ariko we akumva ko ibyo akora niba abivanamo inyungu kandi abana sabe yohereza gucuruza ngo babe abagaragu y'abacuruzi b'abanyaburayi ariko we afite icyo abivanamo ikuzo akabivanamo amafaranga akabivanamo inyota y'ifaranga n'inyota y'ikuzo rero n'ubutegetsi kuko byose bimufasha kugira ngo ibyo bintu byose rero ukibaza uti kubera yuko n'abakirikare ko ngo abarangaze bose uko igihugu cyarimwe noneho n'igihugu kirangaze haba hari ibintu abantu bahugiyeho bavuga bati ingabo zacu zirahana ziriho zirakora ibitangaza yes icyo kintu rero urebye ariko rero ikintu cy'umujinya cyo nicyo ubona nyine kintangaza cyane ngira ngo namwe murabizi hari wenda ndaba mfashe nduka ho gatoya kugira ngo numve niba hari twa anecdote namwe mugomba kuba muzi natwe iyo twabonye sindabona Kagame yishimira umuntu wakoze neza ngo amubwire ati uri umugabo cyangwa se uri umugore wakoze akazi keza niyabivuze abivuga kuko akeka ko n'abandi ariko bagomba kuba babitekereza ariko cyane cyane kuko wenda abafite ibyo atekereza ari bugukamuremo kandi bibi by'uyu munsi ntabwo ubuzabibonejo ntabwo Kagame ajya yishimira ko umuntu yakoze uko umuntu azamuka akora neza niko arushaho kurakaza Kagame kuko mu mibare ya Kagame ahora atekereza ati kuko mubyumva muri izo ntore muri cyama ijambo nitwigize kurivugaho hambere bavuga kuko nacyo ni icyaha gikomeye cyane bavuga ngo kanaka ngo afite ambition ari ambitious mbese ni ukugira inyota yo kuzamuka yo gushaka kubona ibirenze ibyo ufite uyu munsi ariko bo babivuga ko niba ufite iyo nyota bavuga ko ufite inyota yo kuzavanaho Kagame gushaka mbese kuzaba nawe igihangange kandi igihangange ni kimwe intwari nimwe mu Rwanda yego yes ni nka ya nkono ngira ngo abanyarwanda bafite iyo mvugo yo kuvuga harya ngo nta nkono ni nkongo rendede naho dede wenyine cyangwa nta bihanga bibiri teko nta bihanga bibiri nta bihanga teko mu nkono imwe icyo kintu cyo kumva ko nta wundi muntu ukora neza urabona inkuru y'u Rwanda yo kuvuga ko FPR yahagaritse genocide
ikuba ku rwandika rugira Singapore intwari y'ibyo bintu ko ari bibiri yo kurengera abatutsi yo kubaka urwanda icyo gitangaza miracle y'u Rwanda yo kuyubakamo Singapore kandi yarasenyutse mu 1994 umuhiro w'iyo nkuru ni Kagame n'ukumbira toki ntabwo ari n'abaserikare yarwanye nabo ntabwo ari na FTR yarwanye nabo nta abanyepolitike bo twafatanyije bo twasanze mu Rwanda nyina abo bose ba 6B n'abatwagira mungu n'abandi bose iyo nkuru hero wayo ni umuntu umwe ni Kagame intware yes ibyo byose rero ariko bigatuma buri gihe atajya ashaka kwemera ko hari undi muntu wagize akamaro ngo namukore umuntu cyamubwiye ati wakoze wagize neza ibyo bintu rero byo guhora ugomba gutekereza ko azagendera kuri uwo mujinya na violence kwica gufunga kwihorera nabo yihoreraho ntabwo no kuvuga ngo arahora kuko kuvuga ngo sinzi urwanda uvuze ngo buri muntu wese yihorere sinzi uwasigara kuko nta muntu mu Rwanda utarahe mukiwe yaba ari umuhutu yaba ari umututsi yari umutwa twese sinzi ko ari umuntu yes nka bya bindi bya banza ari intuza ari Gandhi uriya muhinde Gandhi Mahatma Gandhi wavuze ngo hari indi yamvugo yo muri bibiliya bavuga byo Yesu yavugaga ko kuri we ibyo yigisha ntabwo ari ijisho kurindi kuko niyo yari amategeko ya Mose ijisho kurindi iryinyo kuri ni ijisho ndakumena nawe ryawe Mahatma Gandhi rero yavuze ati iyo filosofi y'ijisho kurindi tuzasuma zizasigara abantu batuye ku isi twese tuba impumyi ariko Kagame we niko atekereza ikintu cyo naba mvuze kugira ngo mbahe namwe basubize ijambo mugire icyo muvuga rero nuko Kagame mu bintu byo no muntu agira ishyari cyane sinzi iryo shyari naryo aho rituruka cyane cyane ishyari ry'utuntu ibintu byo wakwita ko ari ibintu bitoya agirira ari ry'utuntu duta cyane ibintu byose twese tugira bene iryo rya nta muntu udakunda kuba mu nzu nziza nta udakunda kuba yagira imodoka ngo yambare neza abe aheza ariko iyo wagiye muri mu kuba ndakoresha ijambo kuba umushumba mwiza nk'ukuntu abakristo babisoma muri bibiliya uragiye intama cyangwa se uragiye inka zawe umushumba mwiza n'umenya amazina y'inka ze cyangwa se intama ze kandi akaba yazijya imbere mu bihe bibi kugira ngo zirinde ibishuga zirinde abajura zirinde n'ibindi byose bishobora kuzibaho ndetse bakanavuga ngo ushobora no kuzipfira ntabwo rero Kagame iyo character ntabwo ariko ameze kuko agira ishyari cyane akagira igomanwe akagira icyo kintu cyo gukunda utuntu cyane rimwe na rimwe utuntu dutoya cyane ku buryo nk'ibyo nababwiraga mu biganiro bishize ko yumva we akwiriye mu by'ukuri kuba kubakirwa ibyo n'abandi bami b'u Rwanda cyangwa se abategetse u Rwanda ari n'aba guverineri n'ari n'abanyamahanga ari n'aba Kayibanda ari n'aba Habyarimana ibyo batigeze bagira ariko kumva nibyo yewe wabaye perezida nyuma ya Habyarimana wacu yari Bizimungu ariko yamutegetse kujya kuba mu nzu yo Habyarimana yahozemo ariko nyamara we yari yararahiye ko atazajya kuba muri iyo nzu bimwe birimo ibintu by'abapfumu dore ko yize nawe muri iki gihe kuraguza cyane abafite abapfumu bamuragurira rimwe na rimwe bamubwira abanzi bo agomba kwikiza ariko yanga kujya ubwo urumva urebe ibintu byo twubatse no muri za loji aho za Gisenyi na za Gabiro
nibyo yiyubakiye noneho yo kugitike byose ariko kumva ko nibiri mu nzu ye kandi biva mu musoro w'abanyarwanda biva mu musoro w'abanyarwanda impande tubivuze ntabwo ari uko turebuzwa ibyo kwa Kagame ariko ibyavuye mu misoro y'abantu ibyavuye mu misoro y'abantu akumva ko bakwiriye kumwe kandi tugomba kujya kubishaka mu Butaliyani tugacye kumuvanira ibitanda mu Butaliyani tukajya kumuvana ibintu byose byose byo mu nzu mu Butaliyani n'ibyambara n'iki byose ugasanga ko hari uruhande rumwe iyo urebye ku gice kinini cy'ibyakozwe mu Rwanda ibyo yagezeho mu rwego rwa strategy ukavuga uti Kagame ni umuhanga pe rimwe na rimwe na biriya byo tuba tuvuga ukuntu aba bazungu bose nibikomererwa kuva kuri ba Tony Blair bahoze ari abanzi nako na ba Macron na ba Faransa bahoze ari abanzi bazi binone ubu bakaba bamukorera ariko nabo bamukoresha abo ba Bill Clinton ukuntu yagize atya agakoresha iterabwoba no gusaza imigeri ibintu bya dosiye y'indege ikava akatekereza ko yagiye iruhande kuko ntabwo yigeze igira iruhande abanyarwanda nibo bazacurwa rubanza amaherezo wavuga uti uwo mu rwego akarwana izo ntambara akaba amaze imyaka yose ku butegetsi wavuga uti ni umuhanga ku rundi ruhande wareba ibyo bintu bimwe byakora n'imyifatire ye n'imitekerereze n'imikorere mu tuntu dutoya cyane nk'ibyo twagiye tuvuga kugira ngo wenda Six Bell aza kugira icyo abivugaho ibintu bya intelligence by'ubutasi mu gihugu byo iyo secret police ibamo na iyo twise niko twabatije DMI amaraporo abona abarwanye umugabo n'umugore bangana abageze mu gihugu mu bintu bimwe nibyoroheje cyane ukavuga uti se uyu muntu mu mutwe we ibyo bintu byose abyintegrate nabande cyaho ngaho ubwo ndaza gukomeza ariko bagenzi bacu twashinganye RNC ari bo Kayumba na Karegeya bakunda kuvuga ko ari n'umunyabwoba ko ubundi urugamba rugendera kuri uko ashoboye kose ibyo kintu nacyo hari icyo wenda wakivugaho nibyo nibyo twavuze dutangira kuko Kagame ahora areba inyungu ze mbese ku kwirinda ikintu icyo ari cyo cyose we ku giti cye cyanamuhungabanya cyamwica nta muntu utifuza kuramba ariko ku rugamba no muri ibyo twavuze mu kanya ndimo kuvuga ko umuyobozi nyakuri n'udatinya ko biri na ngombwa yahasiga ubuzima bwe nk'ukuntu mbese byagendekeye Fred General Fred Rwigema byagendekeye Bayingana na ba Bunyenyezi n'abandi benshi urugamba niko rumera ariko Kagame agira ikintu cya mu cyongereza bakita self preservation no kuvuga ngo wowe n'amagara yawe n'ubugingo bwawe nibyo uzabungabunga mbere y'ibindi byose kwimenya Kagame ni umuntu wimenya cyane mbere y'ibindi byose ibyo byamuranze ku rugamba ariko ibyo ngibyo wanavuga ngo igihe cy'urugamba icyo gihe wenda koko ubundi kugira ngo wimenye ariko namenye n'abandi muyoborana umenye n'ubuzima bwa buyobora birafasha cyane kuko hari n'abantu bashobora mu bintu bijyanye n'igisirikare ushobora no kunenga character ya Fred Rwigema yari bene wa musirikare uba imbere y'abandi basirikare akabaha urugero abo basirikare ayoboye akabereka akabatinyura agakandagira aho batarakandagira ariko ubundi umujenerali ugeze aho ngaho ntabwo bakwiriye kuba bene uwo musirikare ujya imbere y'abandi muri Uganda bene abo ngaho babitaga karampeng mbese babandi bagenda ngo bagenda fuba wazi badatinya bajya ku rugamba ngo amasasi ngo akajye aca ku gutwi kumwe iruhande ariko we akabandanya
Fred yari afite iyo character kuko yari umuntu charismatic, yari umuntu ufite iyo charisma ukunda abo ayoboye akaba yanabapfira kandi akabajya imbere kugira ngo ni nka bene bya bindi naho zivuga byo muri Bibiliya by'umushumba mwiza. Ntabwo ari uko ni analogy ni urugendo ndimo gutanga, ariko Kagame rero si ko ateye. Kagame we ubuzima bwe self preservation kuri nta abantu njya mvuga ngo nuwazi ukamubwira Kagame ukamubwira uti ese kimwe cya kabiri cy'abanyarwanda no kuvuga wende tuvuge miliyoni esheshatu bapfe ariko sigari. Kagame yavuga ati abanyarwanda ni bagende. Sinzi yewe no mu muryango we uko Kagame umuhaye bene iryo hurizo uko yarikemura. Ni nka bende mbaye ikindi kintu kiri muri Bibiliya umwami Solomon waciye urubanza ngira ngo murabize uwo muri Bibiliya aho abadamu babiri mbese barwaniraga umwana umwe avuga ati n'uwanjye undi n'uwanjye. Solomon yababwira ati nimunzanire uwo mwana afata inkota ati ngiye kumucamo kabiri ati wa mugore we ufata igice kimwe ati nawe wa mugore we uwundi mugore ati nawe ufata ikindi gice. Nyina w'umwana nyakuri aravuga ati nimumuhe uriye atawo kwica uwo mwana nimumuhe uriye. Nicyo ni rwo rukundo umubyeyi aba afitiye umwana. Ariko Kagame umubwiye kuko umwana wacu abantu bari muri ibi bintu byo kumva ko abanyarwanda bakwiriye kuba bafite ikindi kirenze ubu bubabare n'impfu n'amarire n'amaraso twabayemo. Ikintu cyuba wifuza ni ikintu cyagira neza u Rwanda, yewe no kuri iki gihe abantu bakitunengaho kuko hari igihe tuvuga ngo umuntu aduhitishijemo ngo hongere habeho intambara dupfushamo miliyoni imwe y'abanyarwanda cyangwa se 500,000 kugira ngo tuvaneho Kagame dushyireho Yozefu Ngarambe ariko ibindi byari mu gihugu byose bigumeho. Tuvaneho Kagame dushyireho Yozefu Ngarambe ariko uko igihugu cyari kimeze muri iki gihe iyo system yabayeho ibi fiti bisigisigi by'igikorone ubwami Repubulika ya mbere MDL CDR nkuko tujya tuyivuga ibi byose byo ariko izo system ukuntu zagiye zinduka hari ikintu gizigenda zisiga buri system ikurikiyeho iza nayo yubakiraho. Niko nicyo gituma ibya FPL bifite ubukana burenze ibyo twabonye byose. Umuntu aduhitishijemo 6 billion na Ngarambe kuko aduhitishijemo ati Kagame twamuboneye umuti ejejo bundi wenda turaza kurase indege abandi bati turimwaba ari umusirikare ndetse uraho ngaho kuriza cyangwa se nk'ukuntu umuntu agira atya kuko Imana yaturemye n'ibyo izi gihe tuzapfira upfe nk'urwanguru nziza cyangwa se upfe nk'urwa Magufuli wo muri Tanzania nta nteguza ntaki. Ese uvuze uti ikintu kituvaneho Kagame dushyireho Ngarambe ariko abantu miliyoni bongere bapfe cyangwa se 500,000 iyo twabyemera? Ntabwo twabyemera, ntabwo twabyemera. Inzira ntabwo ibwira umugenzi, niyo umuntu jyewe ku giti cyanjye nivuge ku giti cyanjye muri 90 ntabwo Imana ijya iduha kure birenze isekonda turimo cyangwa se umunota turimo cyangwa se isaha turimo. N'ubu ngubu aho tuvugane aha ngaha ntabwo tuzi inyuma y'iki kiganiro ibiri bubeho, ntabwo tubizi na Kagame ntabwo abizi. Ariko Kagame we urabona amaraso y'inkotanyi yaguye kuri ruriya rugamba, ubara amaraso y'abasirikare b'u Rwanda baguye ku rugamba, ubare abatutsi baguye muri jenoside, ubare abahutu bamaze kugwa muri jenoside, ubare akarere ko twabayemo. Ugize ikintu kwerekwa
kwe kugize ufite uburyo bwo kubona imbere imbere haka ukabuhareba neza muri murongo rwanda ukanyereka uko hazamera yuko tuzaca muri ibi bintu byose tugasigarana imfubyi tukazigana ariko tukubaka ikigirwamana Kagame nyuma y'imyaka 27 imyaka 30 kuva duteye yuko ibyo aribyo bizaba ukambwira ngo ese tujye muri intambara cyangwa se twe kujye urayijyamo cyangwa ntabwo uri wijyemo ntabwo gye nari kuyijyamo yes ngo kabyara imana gusa ngo avuyeho ngo hagiyeho Kagame nibi byo turi kwibona n'amaso yacu ngo iyo ntambara nyijyemo ntabwo nayijyamo ariko ntabwo ariko ni mu cyongereza babyita watif iyaba ntabwo ibyo ngibyo tujya tumenya yuko byarabaye tukazasubiza amaso inyuma tukabireba Kagame rero umubwiye uti twice miliyoni 6 z'abanyarwanda ariko ugume ku butegetsi yabwiye ati baza ati nubundi bajya bavuga ngo abahutu babyara cyane atubwo bazongera babyara abandi Yosefu ndabamusubije ijambo ndagushimiye cyane muvandimwe Théogène kumva uri utubwira Kagame rwose umuntu yakomeza kumva ariko ukeneye kuruhuka gatoya 6b wabonye Kagame imbere yanjye mwaka w'1994-95 gihe rwose ni mu mperezi 96 mu ntangiriro 97 ndaza kuza nyuma gatoya cyane ndetse uko umuntu agenda abona undi urakoze cyane Yosefu Ngarambe urakoze cyane Yosefu Ngarambe ndagira ngo nanashimire dutse yose nibyo wakoraga gato ya muri uko kumubona impamvu urakoze ndagira ngo nanashimire Dr. Théogène Rudasingwa ukuntu adusobanuriye Perezida Paul Kagame uwariwe nk'umuntu mu byukuri wamubaye hafi kandi gihe kinini no mu gihe kigoye ku buryo rwose nanjye namuteza amatwi ndakomeza ku buryo numvaga nta n'icyo navuga cyane cyane ko kuba natanga ubuhamya ku kuntu Kagame muzi ntabwo nageze ahe mbese kubera ko igihe namubonye ni kigufi cyane ariko nanone ari Kagame urebe inyuma hakaba na Kagame yenda umuntu aba yarabonye barahuriye ahanaha cyane cyane ko yenda nk'uko warumbwita wakwibutsa ibyo wakoze kuko intambara irangiye nabaye umunyamabanga w'inama y'abaminisitiri mu kwezi kwa 7 no kwa 8 ubundi nshingwa ibiro by'iperereza imbere mu gihugu ibyo byombiro byatumaga mu by'ukuri nshobora kubona Kagame rimwe na rimwe ndavuga nk'umunama z'abaminisitiri kuko nige nandikaga inyandiko mvugo z'inama z'abaminisitiri icyo gihe mu kwezi kwa 7 no kwa 8 ku buryo rero abaminisitiri cyangwa n'abayobozi bakuru bose ibyo bavugaga mu nama z'abaminisitiri cyangwa uko biba byitwaragamo nari impari nige nakoraga inyandiko mvugo icyo gihe rero nagize koko igihe cyo kumureba nyuma rero no mu kazi nakurikijeho byatumye nabwo rimwe na rimwe nshobora kumubona ariko nabwo ntibihagije kuba navuga nti dore ko ateye ariko ikintu navuga kimwe rwose ntashidikanyaho Kagame nta na rimwe nigeze mubona yishimye icyo gihe cyose sinigeze mubona yishimye niyo naba naramubonye amwenyura aseka ari nk'aho rwose bimucitse wabonaga ko niyanseko itavuye ku mutima yanseko iri byane mu kinyarwanda bita ngo basekana imbereka kwa kuri mbese nimwe akantu kabaga ari nk'aho kamucitse ntabwo nigeze mbona yishimye ikindi nabonye navuga nabonye ko ari umuntu ko kugira umujinya nk'uko Dr. Théogène Rudasingwa bisobanuye ni umuntu w'umunyamujinya pe icyo narakibonye wa mujinya utarekura wa mujinya umuntu agiraho ukabona umujinya ugenda wikuba inshuro nyinshi cyane kugeza nubwo ubona anahumeka insigane akagira umujinya ku buryo kuhaguruka kwitotomba akagira atagasa n'urimbura ibintu n'ugira gute ari byo hari bisa naho bimworohereza njye bikanyereka ko ari umuntu ugomba kuba ufite amateka afite ukuntu yamukomerekeje cyangwa se yamugize bigatuma
yenda yagira imyifatire nk'iyo natanga ingero z'igihe nabiboneye kandi nkabona ko rwose icyo nakivuga nkanagihagararaho ko nabonye ko ari umuntu w'umunyamujinya cyane yenda ubwo mu kiganiro uko tugenda tukomeza mu kiganiro ndaza kugira nk'ingero natanga ariko ikindi nyine navuga aho ngaho nuko nabonye muri uko kuntu kuwo mujinya we no muri uko kuntu mbese yitwara mu bantu cyangwa barabamwigire cyangwa nabari abamwigire bari hafi ye abo bakorana cyangwa se nabandi baza bamugana no umuntu wiyima abantu no umuntu wiyima abantu ugasanga hagati ye nabandi hashyira intera nini ahashyira intera ndibaza ko nicyo gihe cyo icyo gihe nari nk'umunyamabanga w'inama y'abaministre narabibonaga ko bose wabonaga ko mbese imbere ye bacaga bugufi buri wese yacaga bugufi imbere ye ukabona ko abantu bamutinye bamwubashye ariko cyane cyane icyo wabonaga n'ubwoba abantu babaga bafite iyo yabagaje iyo yabagabarebye n'ubwo nawe yakundaga guhisha abantu amaso ariko nanone icyo gihe umujinya namubonanaga nuko kuntu abantu yenda banamu basaga naho wabonaga abantu mbese bisanzuye iyo bagadahari wabonaga abantu bisanzuye abegeye ugasanga birahindutse ni nk'uko mbese nk'abapolisi iyo baje abantu bari bitwara imodoka mu muhanda bameze neza bakabona imodoka z'abapolisi uko batwaraga birahinduka byanze bikunze ariko nanone uwo mujinya namubonanye kiriya gihe cyangwa n'uko kuntu yitwaraga yewe kenshi nabishyiraga ku kibazo rusange nabonaga intambara yari irangiye mu ntambara yari ayoboye urugamba mu rugamba upfusha abantu benshi cyane abantu b'inshuti zawe abavandimwe bawe noneho utashye mu gihugu abatutsi barashize hafi ya bose barashize usanze igihugu ari imirambo gusa kuba narabonaga Kagame ahekenya amenyo kiriya gihe kimwe n'abandi bayobozi b'ingabo b'icyo gihe nakekaga ko ahanini byari ibintu byatewe n'icyo kibazo gikomeye cyane igihugu cyari kimaze guhura nacyo jenoside yakorewe abatutsi cyangwa n'iyo ntambara yahitanye abantu agahirya kuko nta rugamba rutica abantu nakekaga ko ari iyo mpamvu ariko nyuma yaho nza kubona ko ari ikintu cyagiye gikomeza kuri we rwose ugasanga umujinya w'umurandura nzuzi urakomeza nza kubonera ko gishobora kuba ari ikintu sinavuga kamere kuko mbere ntabwo namumenye nagume navuga ko na kera ariko yari ameze ariko kuvaho namumenyeye kugeza ubu ngubu uretse ko muri iyi minsi yahindutse muri iyi minsi abantu bavuga ngo yarapfuye kuko nabonye ko wa mujinya ryazima yajyaga avugana mu mivugire yo muri ibihe bya nyuma ntabwo nkibibona icyo ni ikintu cyahindutse ikindi navuga ni uko icyo gihe nari impari nabonye ko hari ukuntu yatumaga ku bantu cyangwa agakora ku buryo umuntu amenyeshwa ko hari ibintu bimuvugwaho kugira ngo nyine umuntu uwo ari wese ase yikandagire umuntu agire ubwoba noneho yumve ko kubaho kwe cyangwa se amahirwe ye ayakesha uwo muntu ku buryo rwose icyo kintu narakibonye ku buryo abantu naganiraga n'abantu ba minisitiri icyo gihe yarakubwiraga ati ese ibi nawe urabyumva ariho bamvugaho ati Kagame yantumyeho umuntu ambwira ibi n'ibi icyo kintu rwose cyari giherekana nacyumvanye hafi abantu navuganaga nabo bari muri guverinoma ikindi navuga ni uko nabibonye ko ari umuntu ukunda amabwire ni umuntu ukunda amabwire ni umuntu ukunda amazimwe ubundi bari muri bibiri bavuga ko umwami ukunda amazimwe cyangwa amabwire ko amara abantu icyo narakibura mu kazi twakoraga hari igihe mbese twatangiye iperereza ryo hagati rikorwamo n'abantu bari abasivili cyane cyane gusa noneho haza kuzamo abantu bari baturutse no muri za DMI n'ahandi mbese abantu bari baravuye ku rugamba ku buryo n'amaraporo n'ibindi hari ukuntu imikorere yabyo yahindutse bitewe mbese n'ukuntu abakozi benshi bitewe mbese n'uko bari baragiye bamenyera gukora n'ibindi amaraporo hari ukuntu ahindura isura bitewe n'icyo ngicyo ariko icyo nabonye ni uko amaraporo yabaga arimo ibintu by'abantu basinze abantu basambanye abantu batonganye abavuze amagambo aya n'aya bagize gute ibyo bintu yarabikundaga cyane ku buryo ahubwo nyine
yanavugaga ati mwene nk'ibi ngibi nibyo mujya nibyo mashaka mujye mubizanira ati nk'ibi mujye mubikurikira mu byumve cyangwa se ugasanga aravuze ati kariya bagakurikira kurushaho kubera iki kandi ari ibintu yenda bavuze ku muntu yari yasinze akivugira ibigambo ngo bakurikire ngo bajye bamenya ibyo avuga ukumva icyo kintu rwose kimushishikaje aricyo ahaye imbaraga kurusha ibyo twabaga tuvuga tuti hapfuye abantu aha aho nabo nagira ngira icyo mbivugaho nuko nabonye ko rwose ari umuntu utagira imbabazi icyo narakibonye nabonye hari abantu benshi bagiye bicwa hakaba n'abantu rwose n'abantu nawe wabonaga ko yarakwiye kuba yagirira imbabazi cyangwa se akumva ko kuba umuntu nk'uwo yapfuye ari ikibazo ugasanga ni igiti ntacyo bimubwiye pe ku buryo ndetse muri kiriya gihe uretse ko cyane cyane ababikoraga n'abaminisitire bari mu bwoko bw'abahutu nibo bavugaga ku bahutu bicwaga hirya no hino mu gihugu ahubwo yararakaraga rwose akagira umujinya udasanzwe baravuze bati abantu bapfuye bishwe n'abasirikare cyangwa se ababishe ntabwo baramenyekana ariko ikintu nk'icyo kikamusaza akarakara cyane akavuga ati se guverinoma ni ibyo izajya iba mu byonyine nta bindi nk'aho ubuzima bw'abantu bapfuye bushobora kuba buri hasi yenda yuko abantu baganira ku bibanza cyangwa se ku kuntu umujyi wa Kigali uzubakwa akumva mbese kuvuga ku bantu bapfuye hirya no hino ari ugutigi icyo kintu nakibonye nacyo ikindi navuga ni uko no kubana n'abantu mbese bagenzi be ndavuga yari visi perezida mu gihe igihe nari mpari ari na minisitiri w'ingabo ni ukuvuga mu by'ukuri ubwo bagenzi be nshaka kuvuga ndavuga nk'abantu bari muri guverinoma abaminisitiri yenda uko yabanaga n'abasirikare ntacyo nabivugaho kubera ko ntabwo aho sinahageze sinahakora simpazi ariko nibura ku baminisitiri cyangwa se na premier minisitiri w'icyo gihe bwana Faustin Twagiramungu cyangwa se n'uwari perezida bwana Pasteur Bizimungu n'abandi baminisitiri mbese ba nyakwigendera Sendashonga n'abandi wasangaga iteka rwose ashyira intera hagati ye n'abo ngabo akashyira intera nini cyane kugira ngo abo bantu abagaragarize ko kuri we abafata nk'abantu bari hasi icyo kintu ntabwo nigeze mbona ko agihisha yenda ngo agire na bya bindi ngo abe yasa no mbese no n'urenzaho kugira ngo yenda n'abandi bantu nyine bisange bagire bati iteka yakoraga ku buryo bigaragara ko hagati ye n'abandi hari intera ndende cyane bityo rero bikaba binagaragaza nyine wa mugani imiterere ye nk'umuntu numvaga naba ndekeye abantu basubiza ijambo murakoze cyane Sixbert urabona ibyo mwavuze byinshi ni uko mwabonaga mu kazi cyane cyane wowe mu kazi ko wamubonaga nk'umuntu mutanabanye muri ayo mashyamba mudafitanye nyine ubundi busabane burenze guhurira ku kazi mugenzi wacu Theogene we yavuze ati yego natwe byari akazi yari politiki ariko no mu miryango twarahuraga watangiye uvuga ko bwa mbere umubona hari mu bukwe bwa mukuru wa Gahima noneho iby'akazi biza kuza nyuma yewe rero namubonye nte namubonye mu bintu byo kuza iyo yabaga yaje kwishimisha uko buryo ukora ibyo bintu byose burya niyaba turi umuntu udaseka ariko burya hari igihe nako si burya akenera rimwe na rimwe kujya mu bintu bisa no gukina yakina amakarite yabuguza Kagame rero muzi muri tenisi Kagame yakundaga tenisi cyane abari bayibonye kera batubwira ko no mu ishyamba ariho mu by'ukuri yayitangiriye mu bibuga babaga baciye bakayikina uko babonye uko babyumva rero namubonye nakubaza akunda tenisi se azi no gukina cyane urabona yabyize nyine kinyeshyamba kuko muri tenisi jyewe nabitangiye nkitangira ku kazi muri za 82 na tuvuge na kabiri ubwo rero duhura ni nka 96 urumva ko igihe nayo mbimaze nk'imyaka 14 narakinaga buri munsi nkina mfata abatoza beza umutoza mwiza burya akubwiye ati fata rakete gutya nyine kugira ngo ukine nyine ufite geste nziza kuko nyine muri tenisi nyine habamo nko mu mikino yose habamo gushaka gutsinda
ariko hakabamo no gutsinda ariko wakoze na geste nziza tuvuge niba ucenga utaci umuntu gi ushobora gutsinda igitego ariko ukagitsinda rwose nabi pe ariko kikajyamo Kagame rero navuga ko yakinaga tennis uwo nera yigishijwe nabi ariko rero ko yakoye ikinaga kenshi ukabona hari ibintu akora wenda akabikora ku buryo nyine buri maradroa ariko akabikora yarakinaga umwanya munini nubwo navuga bati wenda si umunyantege ni nyinshi cyane ariko je nabonaga yakinaga umwanya munini Kagame ukabona nka ba bantu batananirwa vuba nyine b'umubiri mutoya bakamuhereza gapira neza kugira ngo nyine atsinde hataza kuba ikibazo aho nawe wenda tatanga anekdote yo sinamukundiraga kuri karakteri akunda gutsinda rimwe na rimwe tuvuge nk'umupira wutaye inyuma akaba yavuga ngo wagiyemo imbere nabari umitre ku mugani kuko habagahara rubitre akamuhengamiraho je narashwanaga nkabyanga navuga nti oya wagiye inyuma ntagira icyo rwose ukabona wa mujinya muvuga ntawo nabonaga nawe yarabyemeraga rwose tugakina mu guhura mu mukino rwose nabonaga ari umuntu wakoze iyo bwabaga nyine udasa nuko wamuvugaga nyuma yaho wumvaga abantu bavuga baturiya muntu akubita abantu uriya muntu amuti ariko nabonaga n'abasirikare bamuzi wenda bazi ibyo byose babaga muri ruhande navuga amazina amwe namwe bose simbibuka abo muzi bazwi cyane bitwa ba Denis Karera nawe yakunda kuza gukina kenshi ahubwo niwe wabonaga ari umunyamahane Denis Karera kabure nubwo we yanasekaga tukanumvikana tukanaganira mukanashwana mukanaganira ku mupira nyine wenda wagiye inyuma ntiwagiye inyuma ibyo bintu barero bishwanira je na Denis Karera wo twayo ariko ukabona ntanzi kirimo ariko iyo nza kumenya abo bantu bariho wenda nari kugira nange ubwo sinabaga ntabazi duhurira muri ibyo gusa kandi jyewe nitwara nk'uko bisanzwe nyine abantu bitwara muri uko gukina abo ba Denis Karera bitwa bagaba byegeka Geoffrey bari Geoffrey n'ubanza mu majoro Rudakuba nawe twari dusanzwe tunaziranye mu mashuri yari inyuma yanjye gatoya ariwo muganga nawe yari umusirikare wanategekaga ibintu bya tennis aho se twarahuraga kenshi Kagame yakunda kuza gukina kenshi ikindi cyo navuga nuko mu byukuri gihe nagiraga impression yuko aba adaherekejwe n'abantu benshi wabonaga kaka twadukamyoni tutwara tuba turimo abasirikare benshi ukabona karahagaze aho ngaho hatari pfu n'abandi bantu babiri bamutwaje nyine ibyo bintu by'amatenisi n'iki cyose n'amafanta ariyo yabaga yafite menshi nyine kuko utabyitagaho buriya kose nababaga bari mutwati hiri buriya babaga buzwe niko bambwiraga abantu bati buriya mu gishanga kirya ni muri cercle sportif yo mu rugo bati ari buriya mu gishanga buzuyemo wenda ntari ku gasozi kimbura buturu kuko kare yakacura bi ati buriya buzuyemo yego rero sinayibonaga byo byose nyine ariko icyo gihe wabonaga nyine atuje ari umuntu utuje umwe wa muntu uvuga ko ari reserve sizi termo mu cyongereza reserve wenda wanavuga ngo ni timide gakeya ariko ari cyangwa kuzuga avuga uti ni reserve kuko umuntu w'umusirikare abantu utitiza abantu bose uravuga uti ni umuntu avuga make cyane hari utwo nza kubabwira ka anecdote ubwo twarakinnye kenshi ntabwo rero gukina uwo muntu yanabyumva ati wenda twabaga twahanye gahunda uya hari ikibuga mbere na mbere yego twagiye tukure no mu marushanwa ko yajyaga no mu marushanwa yakinaga double ndabo ntiyakinaga umukino mukina umwe ku wundi ni babiri kuri babiri niyo mukino yakinaga wa tennis double ntabwo ari ikibuga yabaga ari ukuvuga ngo mwasezeranye kuza gukina kereka nyine abantu b'inshuti ze hari umuntu w'inshuti ye wenda singiye kumuvuga izina hano nanjye n'inshuti yanjye yanabaga mu Rwanda 1994 abantu bavuga ko yari umuntu uzi gusetsa cyane akavuga ko ngo Kagame mukundira ko umuntu uzi gusetsa cyane niwe muntu wakundaga gukinana nawe kenshi ariko rimwe na rimwe hazaga abantu noneho Kagame rero impamvu twakinaga kenshi ni iyi hari ikibuga twese twakundaga ikibuga cya nimero ya mbere ikibuga byari ibibuga nka 6-8 sinibuka neza umubare ariko hari ikibuga cy'abandi pardon ni icyakindi cyabaga harya mu kabande cercle sportif byari byinshi byari nk'ibitandatu cyangwa umunani byari nk'umunani
ariko yo hari kibuga cy'ambere kibanza rwose kurwinjiriro nicyo kibanza icyo kibuga cyarutaga ibindi byose nicyo benshi bakundaga niyo twaga dufite irushanwa rikomeye nka finale nicyo cyakinirwaga icyo kibuga rero nicyo cyonyine yakiniraga mu byukuri gusa rero urabona ni kibuga kugira ngo gikinireho wabaga nyine wakoze reservation nk'icyumweru kimwe nyine hari list buri wese akagira umwanya wo kuzagikina kubera ko rero yakundaga we cyonyine nta kindi yakiniragaho yagiraga gutya noneho uri bugikinireho mu gakino ntabwo bavuga ngo mu shefu ngo ari buze ngo kiveho nyine ukimuharire oya murakina uwe gisangagaho yakirezera ibyo niwe bakinaga nuvuga ko wari wabaguje gukina umukino wo simple umuntu umwe ku wundi none mu gakino babiri kuri babiri nuko byagendaga kugeza rero nubwo twagiraga ibintu by'amatumuno by'amarushanwa nabyo yabizaga mu byo twagiye tubikiramo mu yandi magambo kandi yazaga kenshi yarafite iminsi azaho ariko akagira n'indi yakaze agasabana akaza yikoreye amafanta menshi cyane ari amafanta menshi cyane nako bayikoreye abantu babiri bagamuherekeje iyo ndebye umwe asho kuba yari umwe yari Tom Ndahiro yo ngiranije muri iyo myaka not Tom Ndahiro but byabagamba na byabagamba ntekeza umwe muri abo babiri abandi bamwe bari babaza igihe sinari imbazi singize mbamenya babaga mu bari aho ngaho hamwe nawe wamutweze twaje ibyo yabye ibintu bya communication nayo mafanta y'iki cyose amafanta rero akeneye agafanta kunywa bo twabaga twe twaze tumizaga hirya no hino ko umwaga muri wo mukina yarakubaza ngo nguyi yabaga zikoreye zose noneho akagusangira rwose agashyikirana pe wabonaga yaje aje gushyikirana mu by'ukuri yakoraga uko ashoboye kose nyine ntagiye nigeze mubona afite ibintu byatuma umutinya ndibuka rimwe wamwavuga ngo yakinaga ate okay ntabwo yakinaga umukino classique nyine ubona ari esthetique ariko uko yagendaga akina niko wabonaga ugenda azamuka mu kubimenya yagendaga azamuka pe yize kuntera umupira mu mugongo kandi nayo mbitewe nyine n'umuntu turiho dukinana awutanga nabi noneho aranyexpose kunyexposing arasumaca nyine kubera ko atazi nyine kuba yankwepa ngo atere hirya ontera mu mugongo narahindukiye ariko biranga awundera mu mugongo ntonga nyongo wundi nyine washatse kumushimisha urabona ni nko kujya gutyo ukarigwa umupira ngo yisumacirize yarabikoze nkana kuko twakinaga yari umuhanga cyane niwe wananyigishaga noneho arawuregura arangije nyine ajya muri sponsor smart kubera nyine ko ubundi uzi gusumaca neza yashobora gusumaca ku mpande yanjye nyine ntawundera mu mugongo rero nubwo bwose nahindukiye ngo atawundera mu maso noneho ntonga nyongo wundi ariko yari yegisikwije mwahoze muvuga ngo ntajya yegisikwiza yari yegisikwije rwose ati sinzi uko yabivuze atajya ashima nta nyine yego akandi kantu rero ikintu nabwo hari hantu wamwavuze ngo yishimira nyine ibibaye nyine nk'icyo kintu cy'uwo yishe icyo cyose hari indege muri kiriya gitero cya 98 bagize gutya yari ariho akina nanjye nari ntegereje gatoya n'abandi nyine ngo tukijyemo cya kibuga nyine kuko nicyo twakoragaho n'amarushanwa kenshi dutegereje ko arangiza n'abari warayakinage nari ku mpande ntabwo twari turiho dukina ntegereje ko arangiza wenda ngo ugemo icyo gihe haba ikintu noneho abo ngabo bamutwaza ibyo ngibyo bamuzaniye icyombo nyine sinibuka niba ari icyombo bamuhaye cyangwa se niba amatelefone yari yaje ari ngaho yagendaga aho yari yaje bamuha kamwe muri ibyo ngibyo arumva yari mu kibuga ariho akina arakumva yitera hejuru ava mu kibuga uyu mupira urahagarara rwose ava mu kibuga araza nyine dusangaho twicaye dutegereje yicara nawe ngo indege barayihanuye noneho nza kumubaza kuko twari twicaranye ndamubaza nti indege ye kuko sinumvaga ibyo aribyo icyo gihe rero ni igihe bari barateye muri Congo 98 ariko bahakana ngo ntibateye urumva ko twe twabifataga nk'ukuri babihakana ngo ntibateye na ba Gasanuri ya Minafeti nyine avuga ngo ntitwateye ngo ntituri muri Congo noneho ngo indege barayihanuye iyo ndege rero bahanuye mubajije noneho hari ikanga gatoya asanga wenda yavuze amagambo atagomba kuvuga ntabwo yashubije ariko twari kumwe n'abandi nabo bariho bumva abamuzi cyane ntibakomeje kumubaza ibibazo byinshi
iteje rwose ava mu kibuga araza turicara arishimye cyane ariko byo mwavuze ko atajya gaseka koko nanjye nitegereje nashakije ndese ko twaga turi kumwe ko twanasangiye ko ndi mu bantu banake ya yego si bibi bive nta nubyi nta cyaha yakoze ndi mu bantu bakeya nabonye naho hanwe inzoga sizi ni watuje nari gize ubona ho inzoga yitware isangiye muri rusange ntabwo ari umuntu umwe inzoga akunda kumwita no kurya biramugora wagira ngo ni muri mukomeye ariko rimwe na rimwe yafite you know akantu ko kwishima no kuva muri agereza yo ahoramo yaza kugira icyo nkivugaho mu mwangira ngo tugerageze turebe n'ukuntu twasoza ashobora kugira kunywa ku kirahure n'icyo byose ariko ntabwo bidakunda nanjye hari ibyo nabonye singiye no kubitindaho ndetse umuntu nanamuvuga izina witwa Dr. Twagira ngo wakomokaga Kinshasa nawe twakinaga tennis ndamuzi wakoraga South Africa muri Afurika y'Epfo yego banza naho yarahabaye Dr. Twagira nyine yamubonye nyine asomye kuri aho kayoga kakabyeri ambwira ati sinari nzi ko ujyumwa ariko kuri abantu bari baramutinyukaga aho ngaho yari vice president ndekaye nawe wabagona bimushimishije nyine ariko abo ni bamwe Joseph urumva ni yo mpamvu navuze ngo Kagame agira mu maso henshi yego agira abo yereka mu maso hamwe yego akagira abenshi nabo yiyima nk'ukuntu Sixberry yabisomye nanjye nk'ukuntu mbizi haba mu basirikare mu basivili mu bakorana nabo muri leta muri cyama mu nkotanyi Kagame mu by'ukuri azwiho ko ijambo ryo twakoresha ni bene nk'akagatimba bageni bitwikira cyangwa se abasiramukazi biyambika bagahisha mu maso igice kinini karakta ya Kagame akunda icyo kintu cyo kwitwikira cyo kuterekana uwo ari we nyakuri rero rwose yitwikiraga neza cyane icyo kintu cyanzuragaho akunda ikintu cya secrecy ikintu basically cyo kuba mu ibanga cyo kwima abantu kuko muri byo avanamo ko abantu bakomeza kumutinya nk'ukuntu abyifuza kuko Kagame philosophe ye no kuvuga ngo be kuzamukunda ariko bajye bamutinya iyo wiyimye umuntu ntabwo abazi ibyo utekereza ntabwo abazi ibyo ugiye gukora guhoza abantu mu rujijo ni intwari ikomeye cyane mu maboko ya Kagame kandi si we wenyine abantu bose bategetse nka Kagame kuva mu kera no mu Baroma no gihe cy'Abagiriki no mu gihe cyaba Hitler no mu gihe cyaba Stalin n'uyu muhungu utegeka Korea yo mu majyaruguru habaho ikintu cya secret Kim Jong-un ni bagira ikintu mbese bitwikira cyo gutuma nabo bakorana nabo badashobora kubamenya neza guhora mbese batekereza ngo noneho warakora iki noneho waratekereza iki ese buriya fanda bitekerezaho iki nk'ukuntu abantu twajyaga tubivuga kumva nyine abasirikare n'abakuru n'iki ngo buriya ariko ngo fanda agomba kuba bitekerezaho icyo kintu cyo kwiyima abantu tekereza hari ahantu dokumenta nari nguciye mu ijambo ho gato ndabigusubiza umunsi Stalin apfa tekereza kuko ntabwo yaryamana no mu cyumba kimwe n'umugore we yego umunsi Stalin apfa tekereza n'umugore umugore we babanje babandi ba escort biruhande ajya gukomanga yumva ntabwo asubiza umugore waraza nawe avuye mu kindi cyumba gukomanga akumva tekereza naho wima n'umusirikare wawe wundi w'uruhande umenya aho uri amasaha 28 kuri buri munsi naho umugore wawe adashobora kuba yatinyuka kuza ngo noneho ajye mu cyumba ibyo bintu uvuze ahubwo mu rupfu rwe basanze baje gusanga Stalin baze gusanga yapfuye aryamye mu byo yitumyemo yabiguyemo kandi mu gihe iyo baza kuba atari umuntu ufite igitinyiro bashobora kuba kuza wenda bagasanga atari ahwana bakamubwira ariko buri wese yatinyaga
kuko yakomanga noneho agasanga we ndacyafite ibitutsi akamwuka umunabi akamugira nabi baramutinyaga cyane ku buryo n'umunsi we gupfa nyine yamaze yazize umutima nyine uhagaze basanga nyine aryamye muri ibyo bintu yitumye iki cyose singiye kubivuga byose ariko buri wese nako nako nagira ngo nsobanura ako kantu mbese wumva wabonye kuri Kagame ni akantu pande gato gato cyane kandi na Kagame ikintu cyose akoze abafite uko yabibaze hari abo bantu yagombaga kwiyereka abo bamwebwe mutamuzi mudakurana nabo munsi kundi ntacyo mutwaye hari ukuntu nyine yabaga afite inyuma n'abantu bazabavana we information wenda mutanabizi yego yego ariko hari n'ibyo bintu byo kujya gutakuka kuko Kagame aba muri stress ikomeye cyane ku buryo nayo ifite ingaruka ku buzima bwe ifite ingaruka ku buzima bwe kuko umuntu uhora uri umeze nka ya nyamaswa mu ishyamba bya bindi byo twavuze muri iki kiganiro dutangira ngo abanyarwanda baba muri ya guhora batekereza ngo ndiruka ndahunga cyangwa ndahagarara ndwane cyangwa se numira hanga nibyo fight flight or freeze Kagame nawe ahora muri iyo mode yo kuvuga ariko we ameze nyine nka intare yo ihora ihiga ahora muri mode yo guhiga Kagame ahora ahiga urumva nabyo nabyo bifite impact ariko nk'uko ntahiga ahora anatekereza ngo hagomba kuba hari abanzi benshi bamuhiga kubera ko ntabwo ntwaba ukora ibintu nk'ibyo Kagame akora umunsi ku wundi ngo ubutatekereza ko ugomba kuba ufite abanzi ari abo ucura kandi batariho ari nabariho ariko kuri nuko uhora muri iyo frame ikindi rero nozi zinde byiri najya mvuge ko na Kagame ni umuntu ufite complex cyane afite complex suko ari ibintu abantu bajya benshi bajya bavuga ngo nuko adafite ngo atize amashuri ngo agere muri za university ariko ntabwo kuyobora igihugu bisaba kuba ufite impamya ubushobozi ntabwo bisaba ko mu bantu bazwi cyane binahanga bibi tuzi rwose ngira ngo ku isi hose nkaba Lincoln Lincoln ntabwo yigeze no mu ishuri yari yigishije ariko Kagame afite complex ku buryo umuntu wese wakoranye nawe hafi muri FPL mu gisirikare muri leta buri muntu wese ahora agendera ku magi agendera ku magi kubera impamvu ki kubera ko Kagame hariho buriya buhangange bwo yereka abantu yashusho yereka abantu mbese ko ari umuntu uzi ibintu byinshi wageze ku bintu byinshi kandi koko ari byinshi byagezeho urebye amateka ye n'ukuntu ameze kuri iki gihe yakabaye apfukama buri gitondo na buri mugoroba avuga ati mana urakoze wampaye byinshi kandi navuye kure ariko Kagame afite complex complex cyane cyane ayigira rero ku bantu bize cyangwa se bafite ikindi cyo ashobora kuba keka cyo bamurusha adafite niyo ari umuntu abona ni kuko akunda kwitwara muri uriya mujyi wa Kigali akunda kwitwara yari yitwaraga n'ubu abagenda rero areba agera ahantu akabaza basire iriya modoka se ni yandi akamenye imodoka igezweho mu mujyi nigeze kubona muri iyo minsi nkiri iyo abana bavuga bati twari mu muhanda atubona imodoka ya Kalisa buriya wahuza kuriye BCDI yakinaga aho ngaho bamuvanaho nyine bayimuvanaho baranamufunga uretse ko baramufunze Kagame akwita kuri uwo munyabyaha kuri umujura waza wajya kwakunda ibyo twavuze mu kiganiro na Yosefu ugasaba imbabazi muri cyama akakugirira imbabazi akongera akakugabira ariko akakugabira bike ariko yagucishije bugufi ngira ngo yamugize ambasaderi sinzi aho ageze niba ari ambasaderi muri zangura cyangwa abanza muri Misiri ngira ngo sinzi muri aho ngaho nduva rangura sinzi niba kiriye sinakurikiranye ni vuba aha ngaho agomba kuba kiriyo ariko cyane cyane ku bantu bize abantu ni ukuvuga abantu bamurusha amashuri
afite icyo kintu cyo cya complex so ugahora wigengesera kumwereka yuko nta mpamvu yo kugira iyo complex ukamwereka ko mbese ibyo ari byose niwe chef niwe mukuru w'igihugu niwe mugaba w'ingabo niwe utegeka leta niwe ugabaka so ugahora umwereka ko ari in charge kandi kuko singombwa ni umuntu ari in charge ni charge koko akwiriye kukumva mbese muri umwanya aho kwiriyemo adakwiriye kugira icyo kintu cya complex hari ibintu bimwe byo Kagame akora by'ubugome ubwo bugome agira akabikorera abantu abo yica abo afunga abakubita cyane cyane biba bituruka kuri icyo kintu cya kigomano cya cy'ubugome ariko kituruka kuri complex icyo kintu cya complex Kagame aragifite cyane iyo complex ikamutera iki ikamutera insecurity gura tekereza yuko wenda hari abandi bantu bashaka kumuvanaho ibyo afite cyangwa se bashaka kumuvana kuri uwo mwanya ukumva mbese nubwo afite ubukire bwo nta wundi mwami w'u Rwanda nta wundi mutegetsi w'u Rwanda nta wundi mu president yigeze ubukire nk'ubwo Kagame afite ahubwo nabo niyo anavuga yes ubwo navugaga ibyo mu Rwanda nta muntu yes nta wundi muntu yes nta wundi muntu uragira power ingufu ariko ingufu zishingiye gutegekesha igitugu ariko wagiranye n'ingufu z'abari abami bahoze mu Rwanda ndetse babaga baganje ariko we noneho birenze kuko afite n'uburyo isi aho igeze na technology aho igeze kumviriza buri muturage kuba afite intwaro zo abandi bose batigeze bahabye Imana bakayibanda n'abami na ibyo bintu byose afite mu Banyarwanda ngira ngo babyita ngo kugira nk'ibya mirenge sinzi uwo mirenge bajya bavuga mu mvugo mirenge ku ntenyo nibyo ariko umuntu ufite nka biriya still Kagame afite complex Kagame afite insecurity ukibaza uti kandi ibyo bintu byose ku muyobozi ni ibintu bibi cyane ni indwara mbi cyane kuko ihora igutera gukora ibibi kuko uhora ushakisha abanzi uhora ushakisha abo wica uhora ushakisha abo unyaga uhora ushaki ndese iyo mu myumvire ya Kagame no mu mikorere ye bimutera ibintu byinshi bibi byo tubona kubera mbese iyo character yo kugira iyo complex no kumva mbese adakwiriwe no mu mwanya warimo kandi yakabaye mu byukuri anashimira Imana ko nibyo byose yabigezeho kuba rero ikintu cyane cyo wavuze six very kugishimangira cyo kutagira imbabazi hari abasirikare benshi ba officers bakuru muri bariya bose bakuru banarwanye bakamugeza kuri uriya mwanya yagiye avuga akabazi ko ari abarwayi akavuga ngo nibabareke wenda hari ikintu cyamurakaje hari ukuntu wenda umwe yamuvuze nabi sinakwirirwa mvuga amazina yabo kuko cyangwa hari uwamubeshyeye wamubeshyeye akavuga ati muzamureke azaburera mu rugo akazaburera mu rugo nyina gapfa abandi bose bakazajya kubavuza ariko bakambwira ati muzabareke nibashaka bazapfa ari akareba abapfakazi babagenzi baguye ku rugamba azi ko urwo rugamba ari rwamugejeje hariya ariko akaba akavuga ati abantu mbese rimwe na rimwe baka byabindi umuntu uhira mu nzu agakubita imitwa ahantu hose bakazashakisha uburyo bazamugira bakamwa ngo azabafashe reka da imfubyi zabo zikazava mu ntuza mu mashuri zikabara amashuri zikaba ziri aho ngaho Kagame afite ibintu bingana kuriya ubu ngubu basigaye yaramenye no kunyanyagiza yatangiye hirya no hino kugururira amazu abana be ibintu bikwirwa aki n'ibi ngibi bikiherutse ngira ngo mwakurikiye inkuru ya Arsenal yarakariye ngo ntabwo ngo yaratsinzwe tekereza umuntu wigira igihinza mu gahugu ke agafunda mune ngo gatekereza ko nibyabaye mu Bwongereza ngo ikipe runaka ngo yashyizemo amafaranga miliyoni hafi 40 ushyira muri Arsenal ufite imfubyi
Nubu yashize mande. Eh, ufite impfuvye, ufite abapfakazi. Wenda wenda abo bangabo bajya besha nubundi ntabwo ababyitayeho n'iki bacitse ku icumu b'Abatutsi ntitwanavuga aba bahutu kuko abo ngabo ntabwo anabemera tekeza umuntu ufite ibintu nk'ibyo ngibyo ukirwa wicunda mu ndege waje kureba basketball muri Amerika ngayo mafaranga unyanyegiza mu none se kuki atanavunguraho na dukeya ngo ahize mpfubyi z'inkotanyi ahe nabo bapfakazi babagenzi be bamugejeje hari Leo Kagame nta kintu cy'imbabazi ajya agira na gito nta rwose na gato niwe ntabwo twanage tinyuka no gutinyuka na gato ngo tumugereranye wenda n'abandi babayeho tuzi nk'abo ba Mandela ariko umuyobozi utagira n'imbabazi ngo anatekereze aho yakomotse n'aho aturuka kugira ngo anafashe n'abamufashije abadimo busariye mu Rwanda banganye bamaze kuba abahoze mu gisirikare bavanwe mu gisirikare abajenerali buziye hariya muri kiriya gihugu basamisazi banganye bo afatira kuki Kagame amenye gufatira abantu ahantu mbese baba bafite ibibazo kuko niba uri umujenerali wafashe inguzanyo hariya ukagerageza kugura akazu akabazi kuri umurwayi ugomba kuzabona imiti ari uko iyo miti iciye mu gisirikare akabazi ko yagukoresheje mu bwicanyi n'ubundi nta hantu uzahungira abo bantu bose Kagame akamenya ukuntu abafata muri ibyo ngibyo akabafata nk'ingwate ariko ukabona nta kintu cy'imbabazi na gato hari n'ibindi byo ntavuze ariko ibyo nibyika mbere ntabwo nabivuga bikwereka ko Kagame nawe ku no kugitike no mu bantu ubundi wagatekereje ko ari abantu yagapfuye n'agasona agafasha nk'abo ngabo b'inkotanya komokamo n'abandi ariko nabo hafi Kagame rwose nta kintu cy'imbabazi nta empathy ijambo empathy wundi rikunze ku imbabazi kwibona mu undi muntu ukumva ko ikimubabaje nawe kiba gikwiriye kumubabaza Kagame rwose icyo kintu nirutiri Kagame ni rutiri icyo kintu nta kintu agira na gato habe na busa yo ni izo ntuza navuga byo muziho abantu ntabwo bagira ibibi gusa bagira n'ibyiza ariko ibyiza sibyo byatuzinduye kuko ibibi ahemukiraho abanyarwanda nibyo tugomba kuko nibyo bigomba gukosorwa ibyo uko ari byo ashobora kuba nta muntu buryo ukora ibibi gusa na Hitler yari afite umuntu akunda wa wundi yashutse bagapfana ku munsi wa nyuma Eva Braun Eva niko wenda muvuga mu cyongereza Eva Braun na Stalin yarashatse yarashatse ariko umugore yari yahuye uwo mugore wa Stalin yari yahuye ariko uribuka n'umuhungu we uribuka n'umuhungu we w'umuhungu we baramufashe bavuga ngo ati batizana rwose aranga rwose areka data icyo kigo ry'umujyane mu by'ukuri aba mwibaza mutese ku muryango yifata ate nta ubizi neza ariko hari ibyo tuzi byinshi ntabwo hari byinshi ariko cyangwa ntidushaka no kubivuga oya ntabwo tumeze nkawe ntabwo tumeze nkawe na DMA ye n'abariya birirwa bakoronga birirwa badutuka batubeshyera birirwa badutuka bajyanye aho tuzajya tuba imfura tumuruti tuzajya tuba imfura dukomeza tuba imfura rero yes naho ubundi yego six bear kindi kintu numva umuntu yavuga nuko Kagame ni umuntu uzi gucengera kuko Dr. Theogene Rudashingwa yageze kuvuga usanga abantu b'ibikonyozi ku isi hirya no hino hari ukuntu aba yarabiyegereje ugasanga ahubwo bariho bagenda banamubwa imyato banamwamamaza nk'abo ba Tony Blair ba Bill Clinton n'abandi nk'abo ngabo ni umuntu azi ubwenge bwo kwiga abantu no kubacengera no kumenya uko ibintu bikora akamenya ukuntu abicengera kuko yirebye ukuntu abo bantu bose agenda akabaseseramo noneho ahubwo
n'amafuti yakoze n'ibindi byose yarakwiye gukurikiranwa ugasanga ahubwo babandi bari mu bantu bamufasha kubitwikira usanga mu byukuri bazababemo afite ikintu karemano afite ikintu karemano gituma ashobora gukora ibintu nk'ibyo ngibyo ugasanga sinzi niho hari abandi ba president ku isi bafite bira bita ngo park ngo ni presidential banzali advisory council yes babigira ariko ikintu nk'icyo akaba aragifite afitemo abantu babaye ba prime ministers babaye bande abantu bibikonyoze hirya no azukuntu acengera abo bantu kandi mu byukuri urabona no umuntu w'umunyamafuti no umuntu uzwiho byinshi cyane aba yarakoze ibyo amarorerwa byo kwicana no ku no gusahura hirya no hino cyangwa nubwo bukire ndenga kamera afite ariko noneho ibaze abagera naho baza mu kanama ngishwa namake bakaba bakwemera ko mu byukuri umunsi ibintu byose byagiye ku gasozi bakwemera ku izina ryabo byagaragara nko kuri urwo rutonde ugasanga bagira ubwo bemera ibintu nk'ibyo nuko ubuga rero ko afite amayira akaze cyane yuko ntacengera abantu akaba yanabakoresha n'ibintu binyuranye wa mugani nicyo nagira ngo nongereho murakoze akoze cyane six bere ndumva twasoza tumaze umwanya munini nta wavuga uriya muntu ufite koko amashusho menshi inshusho nyinshi multiple visage nkuko bavuga mu gifaransa nuvuga ko afite mu byukuri mu maso he ni henshi hari Kagame w'umunyamujinya hari Kagame nyine ugira ishyari hari Kagame ukunda kugera ku bintu uburyo bwose yakoresha akaba agomba kubigeraho hari Kagame wenda mutoya cyane ushobora kwiza rwose akaza kwishimisha tukamuntu ukundi nkatwe nk'igine twamurebaga igihe gitoya hari Kagame mu yandi magambo umuntu yavuga ko ari imposteur ubundi mu Kifaransa en imposteur bijya kumera kimwe mu Cyongereza mwaza kumbwira imposteur umuntu umeze mu byukuri nk'uruvu ufite ubushobozi bwo kwigaragaza uko atari niwe twabonye rero mu byukuri ariko abamuzi mu byakora nyine ibikorwa by'ibirazi bikorwa bikomeye cyane by'ubugome ibikorwa bikomeye cyane by'ubusahuzi ibikorwa bikomeye cyane by'ishyari byo kugeza bwa nabi ndetse akaba yagira nabi rimwe ukabibaza utese hariya nabyo abifitemo iyi nyungu mu yandi magambo rero rwose ndumva kino kiganiro nditwakomeza kukigumaho nagira ngo nibutse gusa abari inshuti za radio televiziyo ishaka kuzakomeje kudukurikira yuko kino kiganiro ari impagarike y'u Rwanda umwaka w'2021 igice cya karindwi tukaba twarabonye ubushize ko Kagame afite nk'abandi banyagitugu bakomeye cyane bagiye bamamara ku isi afite mu byukuri icyo bita police secrète secret police iyo police secrète nyine wenda Théogène wanaheruka si ngombwa ko ajye uheruka ikiganiro ukavuga uti wa muntu rero police secrète niwe gihugu niwe police secrète uno munsi rero uwo muntu tumaze kugerageza gusesengura dukoresheje buri wese uko yamubonye cyane cyane mugenzi wacu Théogène ko na six bere nange gakeya uwo muntu rero araganisha igihugu ko ari basaza ari basaza imyaka 64 ejo azaba nkatwe twese nk'abandi bose nyine bariho bagenda bakura atariho ese umuntu wabaye igihugu akabiyo police secrète aramutse agize igihungabanya ubuzima bwe ese ntibyamera nk'ibyo bya Staline ninde wajya kumubyutsa yego waracyabana n'umugore n'abana ari ku gihugu cyo kuko nicyo kidushishikaje cyamera gute Théogène rero usoze rwose utubwira mu gusoza Joseph ndumva ibyo iyo niyo nibyo tumaze ibi biganiro iki ni cyakarindwi tuvuga ariko igice cya kabiri tuzatangira mu cyumweru gitaha ku wa mbere cyane cyane tuzaba tugerageza gusubiza icyo kibazo nyamukuru barije Joseph cyo kuvuga ngo ese bizamera bite ese turerekeza he ese twakora iki ngira ngo reka dukomeze twishishe amashyushyu abakurikirana ibiganiro byacu
ariko mu cyiciro cy'abikabiri cy'ibi biganiro biri imbere aho niho tuzibanda cyane turushaho kwibanda kureba niba umuntu koko yarabaye igihugu akigira secret police DMI nuko twayibatije tuyita nyine iyo secret police ariko abanyarwanda ba DMI abanyarwanda bakaba bamerewe nk'ukuntu tumerewe muri iki gihe ubukungu bukaba bumeze nk'ukuntu bumeze abahutu abatutsi abato bakaba bameze nk'ukuntu bameze akarere kaba kameze nk'ukuntu kameze urumva biba byararenze umuntu umwe byarabaye system iyo system rero niyigoye kurandura aho gutekereza kuvuga ngo uwakwifuza ikintu cyahitana umuntu runaka kuko na Habyarimana yavuye ku butegetsi yarapfuye baramwishe ibyakurikireho tubiziranyeho na Kayibanda baramwishe uko yapfuye twabye tubicamo twirukanka mu mateka ariko uko byakurikiyeho turabizi ubwami bwavuyeho igikoroni ngoma y'igikoroni ivaho abantu bakoma mu mashyi ariko ibyakurikiyeho turabizi iki yes impamvu rero tutinda kuri ibi biganiro tukagenda ducukumbura nubwo tutajya kure cyane ariko tukereka abanyarwanda indwara turwaye uko iteye iki gice cya mbere cy'ibi biganiro birindwi mu by'ukuri turerekana indwara yacu y'u Rwanda y'abanyarwanda uko iteye mu gice cya kabiri cyo tuzavuga tuvuga ngo isi indwara tuzayivura dute isi indwara twayivura dute izavurwa nande izavurwa ryari iti ibyo rero nagira ngo abari byo dusorezaho Yosefu kuko ni ikibazo bajije ni ikibazo nyamukuru ariko ngira ngo twase abanyarwanda ngo bazakomeza bakurikirana ibiganiro kuko mu bice bitaha niho tuzakomeza kwibanda gushakisha umuti kandi atari twebwe tunawutanga ariko ari nk'umusogongere cyangwa se umusemburo dusaba abanyarwanda ngo burumwe ku giti cye twese tugerageje gushakisha umuti wo kuvura izi indwara dufite harimo n'icyo kigirwamana Kagame cyahindutse igihugu kigahinduka u Rwanda kandi harimo ibibazo bishamikeho byinshi cyane mu by'ukuri abanyarwanda dukwiriye kuba dutekerezaho tugatekereza bushya ariko tukanakora bushya nicyo nabansorejeho Yosefu ndagushimiye cyane hari umugani uvuga ngo abanyagihugu abanaba iyo bafite ubategeka umunyagitugu baba nabo babifitemo uruhare aba ari we ubakwiye nagira ngo rero tuzashake nyine kuko uburyo dufatanyije twese ndabashimiye muvandimwe Theoje ndashimiye ndagushimiye muvandimwe Sixbert ndabashimiye namwe inshuti za radio televiziyo ishakwe mwakomeje kudukurikirana ntari rarenga dufite icyo gukora nawe utarefa murakoze Yosefu akoze murakoze